ibi bintu ntabwo bishoboka. Ubwo urazana amafaranga cyangwa nagusa kubitozewe iyo bitaza kugira amashyira ubu ngubu ntabwo ubu ufite abana batatu. Nje kibazo nabashaka kuganira cyakoze none njye ndikumva ubona bikaba byaba ari nk'inzozi nkazibyuka. Nse yaba yankunze ni leta ngiye wayo amafaranga ye sinyaboneho. Umukobwa mwiza nkakora mu kabari. wewe ntiwatangiye uvuga ngo amafaranga ya buri mu rugo turi kwa mukecuru. Soja